Raporo zigaragaza ko bamwe mu bana bagize akarere ka Gicumbi bagaragaweho ikibazo cy'imirire mibi, cyane cyane iturutse nyine kurya ibidahagije kandi bidafite intungamubiri. Aka karere ka Gicumbi kakaba kagawa ndetse kananengwa cyane, harimo ikigero kinini cy'abana bafite igwingira ndetse babayeho nabi, kandi bivuga yuko kari mu turere twa mbere mu gihugu tuturukamo amata agemurwa mu bice bitandukanye by'igihugu. Akarere ka Gicumbi ni akarere gakungahaye cyane cyane ku mafamu, ibyatsi bitandukanye bigaburira amatungo, ndetse abaturage baho bimakaje ubworozi, harimo korora inka, amatungo magufi n'ibindi bitandukanye. Inka zibyara umukamo zashyizwe ku rundi rwego, aho ziyongereye mu gihe gitandukanye ndetse zikaba nyinshi cyane. Akarere ka Gicumbi gakurikira akarere ka Nyagatare mu kugemura amata menshi mu gihugu. Ubwo birumvikana neza ko akarere ka Gicumbi kari ku mwanya wa kabiri. Ntabwo byumvikana neza uburyo mu karere ka Gicumbi haturuka amata adasanzwe kandi menshi, ariko abana baho ku ijanisha rinini bakaba bafite ikibazo cy'igwingira. Ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi burashishikariza abahinzi n'aborozi bo muri aka karere kwimakaza gufata amata, hanyuma bagahereza abana babo, hanyuma bagasagurira amasoko, gusa babanje kwigaburira ndetse no kwihaza. Imyumvire y'abaturage bo muri aka gace cyangwa se muri aka karere ka Gicumbi iracyari hasi cyane, ari n'ibijyanye n'uko nyine kugira ngo bibumvishe bigoye cyane. Umuturage wo mu karere ka Gicumbi yikamira amata ye, hanyuma akayajyana ku muhanda akayagurisha, umwana ntagire ikintu abona. Ni mu gihe mu myaka yashize amata atarongerwa agaciro ngo ajyanwe ku isoko, abana nyine bayanywaga uko bashaka. Birumvikana neza ko ubwo hajemo impinduka bitandukanye n'uyu munsi wa none. Akarere ka Gicumbi gakungahaye ku misozi yera cyane, hanini higanjemo ibiryo by'amatungo, bikaba biri mu mpamvu zituma haturuka umusaruro ugaragara mwiza kandi ufatika w'amata. Ariko uyu munsi wa none abaturage bo mu karere ka Gicumbi batewe ipfunwe no kuba bafite igwingira rikabije ry'abana barenga ibihumbi n'ibihumbagize. Inshuti bakunzi mudasiba gukurikirana amakuru n'ibiganiro byacu, ay'uyu munsi ntaho tuyasoreje. Nitwa Elize Tayifu, bashimiye cyane, Imana ibarinde kandi mukomeze kwihangana muri ibi bihe bitoroshye turimo byo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Twibuke twiyubaka.